aha yarafite ikintu kimeze nk'icyo bamukubise mu gihorihori aha bamuri amenyo gutya yamwishe amukubitira ngo yari yaguze inyama none ubungwenda umwana kuko nk'agasambo ubwo yasanze inyama amaze kuziryaho biba ngombwa ko amukubitamo izo nyama yari yaguze Umugoroba wo kuri uyu wa kane tariki 17 ukwakira 2024 nibwo mu mudugudu wa Nyenyeri mu kagari ka Bwirankori mu murenge wa Kigarama mu karere ka Kicukiro amenyekanye inkuru y'umugabo witwa Bariyanga Jean ukekwaho kwica umwana w'imyaka 8 amujijije ko ngo yari inyama yaratetse Se wa Bariyanga akaba sekuru wa nyakwigendera ashimangira iby'aya makuru we n'abaturanyi be bagira bati Nje navuye mu kazi kuko nyankora akazi k'ijoro Peteron mvuye mu kazi nubwo bashyira bibwira ariko Bariyanga ntabwo ari mwiza cyane bambwiye ko raporo wa nyakwigendera uri abadiri bishwe na se ale wamwishi bapfuye inyama akimara gupfa nyubwanje ise yaje kumbwa ati ngwinure umwana wanjye ukuntu ameze uko abaye ndabyuka nari ndyamye ndabyuka ngiye nisanga umwana ntabwo ari guhumeka noneho ndavuga nti yabaye iki No muzu kwa nyandazaga yaragiwe yaragiwanje ari sayine yahageraga pe nkakingwa ko negekagaho ngiye ukaza agakirwa kwinjira mu nzu akiryamira niba ari ibiri ifunguro mukecuru yatetse nkamusigiye ifunguro rye yamwishe amukubitira ngo yari yaguze inyama none ubungwenda umwana kuko nk'agasambo ubwo yasanze inyama amaze kuziryaho biba ngombwa ko amukubitamo izo nyama yari yaguze kubera ko nakunze kurwaza kwa muganga umwana namwiyegereje ndamufata hose ngeza nubwo mutega amazuru yanjye ngo numve wapi numva nta kuka umwana yapfuye byarangiye yari yatangiye guta ibitaba tugeze kuko dusanga umwana yagagaye aha yarafite ikintu kimeze nk'icyo bamukubise mu gihorihori aha bamuri amenyo gutya ubwo umuhungu wanjye atatse cyane abari hariya mu kabari nibo bavuze bati ni wowe umwishe nta wundi umwishe se uriya mwana ntago ari we yarazaga yarazaga uyu musaza buri gitondo ko papa we yajyaga mu kazi yabanzaga kuza kureba umwana yamukundaga pe akandi bakomeza bifuza ko uyu Bariyanga wishe umwana we wa kabiri mu bana batatu afite bagakwiye gukorwa iperereza ndetse akanahanwa by'intangarugero icyo nifuza ndifuza ko mukurikirana icyo kintu uko kimeze ku ruhande rw'umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali CIP Weradisi Gahonzire ku murongo wa telefone yemeje iby'aya makuru arashimangira ko uyu bikekwa ko yishe umwana we yahise atabwa muri yombi abaturage batuye muri uyu mudugudu uvuga wa Nyenyeri baduhamagaye bavuga ko hari umubyeyi uri gukubita umwana umubyeyi witwa Bariyanga Jean Pierre yakubitaga umwana abaturage baraduhuruza tugeze kuko dusanga yamukubise ndetse yanapfuye twasanze yari afite ibikomere ku gahanga ndetse no ku maboko tuhita rero dufata uwo mugabo ari we papa we ashyikiriza polisi igikondo ngo akorwe investigation anakurikizwa amategeko yihanganishije umuryango wa nyakwigendera anaheraho asaba abaturage kuzajya birinda urugomo nk'uru kuko akenshi ruvamo impfu kandi nabo bikarangira kurikiranywe n'ubutabera sinababyeyi n'abana gusa muri rusange gukubita ukagera aho ukomeretse umuntu cyangwa se mu gutu ubuzima ntabwo byemewe
imwe ni cyaje aniko namategeko noneyo yigeze ku mwana w'ibyariye ho urumva abagaragaye ko wabaye n'umubyeyi gito ntago rero ari ibintu ki Rwanda ntago ari ibintu byiza umurambo wa gisubizo Patrick wahise ujyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kakiru kugira ngo akomeze hakorwe iperereza ku cyaba cyahitanye nyakwigendera mu gihe uyu bariyanga bikekwa ko yishe umwana we amuziza ko yakoze mu nyama yaratetse itamukubita ubuhiri mu mutwe ngo akaba afungiye kuri sitasiyo ya polisi iherereye ahazwi nk'igikondo Gendije Hami Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali Ni inama nyunguranabitekerezo ihuza abayobozi ba leta abamatorero imiryango ya Gikristo ndetse n'imiryango itegamiye kuri leta aha bareberaga hamwe mu kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina ndetse naho rigeze bamwe mu bitabiriye iyi nama bavuga ko bitewe n'inyigisho bakuyemo biri bubafashe gukomeza gukangurira abaturage mu bijyanye no kurwanya ihohoterwa nkuko byavuzwe kuba tutabivugaga cyangwa tutabyitagaho cyane ni ikibazo kuko itorero ni twese uko turi hariya twese turi abakristo turi mu matorero anyuranye biratureba rero kuba twatangiye kubiganiraho ni intambwe nziza cyane kuko niba bitureba tugize igikorwa byagabanuka iyo niyo ntego tujyanye kugira ngo twumve ko bitureba twumve ko itorero ari icyakorwa kumve ko ari twe kivumbikisho Abatoni Gatete ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umuryango nyarwanda w'abajyanama kwihungabana avuga ko kuganira n'abanyamadini ari ibintu by'agaciro cyane nk'uko ikigereranyo cya benshi babara abemera mana bityo ngo ubutumwa iyo bugeze mu rusengero abaturage barusheho kubwumva ku buryo bwihuse n'abanyamadini ni ibintu by'agaciro cyane urumva mu Rwanda abantu b'abakristo cyangwa se abantu bemera imana nibo benshi cyane mu buryo umwe cyangwa ubundi mu madini anyuranye yingi ihuza amadini yose bivuze ngo abanyamadini benshi bari busubire bajye mu nsengero zabo bityo batangiye ubu butumwa mwumvise ingamba zirimo zifatwa ari uko cyane cyane gukora ubukangurambaga abantu benshi turasenga ara kuva batoya bakuru ibyiciro bitandukanye by'abanyarwanda bivuze rero ngo kuba tujya mu nsengero kandi tugahuramo turi benshi na ahantu heza ho gutangira ubutumwa kugira ngo bugere ku bantu benshi bashoboka Rugambage Samuel ni umunyamabanga mukuru w'inama y'abaprotestanti mu Rwanda arimo arasobanura ibijyanye n'inama ndetse kandi ni no kugira ngo bose bashyire imbaraga hamwe bahe barwanya iri hohoterwa rishingiye ku gitsina n'ubundi rikomeje kuzamuka mu mibare Icyatumye rero inama y'abaprotestanti mu Rwanda CPR itegura iki gikorwa no kugira ngo twese dushyire imbaraga hamwe harimo abanyamadini n'amatorero harimo aba leta harimo abayobora ibigo ari bya leta nabikorera ku giti cyabo abo bose cyatumye duhura nuko twese dusenyera umugozi umwe abo dushaka gufasha n'abanyarwanda kandi tuze tubereke icyo bibiri bivugaho cy'amategeko y'igihugu cyacu bivugaho nitubihuriza hamwe dusenyera umugozi umwe kugira ngo turandure ntabwo ari ukugabanya ahubwo turandure iki cyorezo cy'ihohoterwa rishingiye ku gitsina byitezwe ko nyuma y'iyi nama hari butegurwe amahugurwa y'ibijyanye no kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina ndetse n'ibindi bigamije gukumira iri hohoterwa Gendije Hami Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali